umuntu atanze imodoka ya nyayo ni kwa Cegayeri urumva wayihaye witwa mubi cyane bawonsa Bruce Melody yirinde gufuha niba umugabo wawe yagiye niyo yanavundereza icyo cyane akagenda akakijomba igitwe urumva ikibi ni uko yabigukorera mu maso hari harimo abastari benshi hari harimo icyo kurya n'icyo kunywa abantu barariye bamwe batashye basuragura urabona ko Dani nanone yaje mu bukwe nubwo yaje yambaye ibipira akaza atambaye costume ako Dani ninde wamuroza ubundi kiramani njye nakubwira ngo match respect wakoze ubukwe bwiza muri weekend we n'umugore wawe urumva. Yes, of course, come to your baby no VK fake, of course, King of Voice and the ambassador of upcoming artist Toto Tanga Nanjenda talkative to Travoka within the Nubget Venice Kurumajika on the Vuzwe, Mubja Shuba, which are your hit you Terizuba. This is the Fry TV, and you get on with the Fry TV, and not what to go to Joku Giramakuria by Muri Weekend, the Changa say, and Nibichim Regenda before we show bees, I'm going to Kungana Kamaro in Hotel Matov. Kamaro, is it? Nisawa. Nisawa. Ndono konde wazanye ndangura amajwi. Shanaje kuvivuga vita cyo bita megaphone. Megaphone. Baita megaphone. Megaphone. Yeah, this is a megaphone, man. Cyani mega hit. Ni megaphone ikora mega hit. Eh. Wallahi. Ese mafuta none wayo kweka. Ngomba kwendera innovation. Eh. Ego yego. Uragira ngo ubwira abantu b'imibande bose banze umva makuru. Ibintu nabonye muri weekend. Ngomba kubisesengura nkoresheje megaphone. Ariko menya bigoranye cyangwa bira ni ndangurura amajwi yumvikanisha ibintu neza yego ndagira ngo utangire utubwira rero weekend wayibonye gute weekend iyi weekend yabereyemo ibintu byiza ndetse n'ibibi iyi weekend yaririmo umuyaga ndetse n'imishabaganya iyi weekend yaririmo ibirori bitandukanye iyi weekend yaririmo icyo bita wedding ya kasamutwe iyi weekend mbese wumve ngo Harahiye koko. Eh. Duhere kuri wedding. Icyo wenda Kiramani Empire ngira ngo abantu benshi bamaje kwimenyera nabonaga yakoranye mu gihe ari giye gwerekereza umuvandimwe wabo Kiramani ari nawe boss. Wabibonye ute kuri nabonye wari uriyo ni modoka ya kasa mutwe n'umugore naba. Reka ngo ubwije kuri nako ntumbe ngo yame gafona. Kuroka bisubanze ubwira abantu. Benovi. Ndakurahira Imana yo mwijuru. Na mukobo inumwe. Numwe. Wakoze ubukwe buri byene organize. Nka Kiramani. Nka Kiramani. Kiramani yakoze ubukwe. Bwiza. Kiramani yaragaragiwe n'aba entertainer benshi benshi. Ikigaragara ko umuhungu yabanye neza. Ikigaragara ko umuhungu yigize gute yidistenze. Ukubyumva. Akubaka kariyeri yiwe ariko akubaka n'umubano. Akubaka n'umubano. Kiramani. Bega abastari we, baruki. Bande, buri mustari bo muri sinema, abaririmbyi. Bro. Ubukwe bwa Kiramani. Umva, njewe mbona ari bwiza no kurusha ubwa The Ben. No kurusha ubwa The Ben. Ahubwo The Ben yicare yige. Wise umwicaza se. Yicare yige ko Kiramani yakoze ubukwe bwiza kurusha ugande bwa The Ben. Bwa The Ben. Neza tukira aho ngaho kama. Aravuga ati nubukwe bwiza cyokoze mu bijyanye n'amashuri nayo imibereye mbona ibigaragarira amaso amamodoka abamugaragiye cyo kurya cyo kunywa byari munange ariko nago wabura nanone kuvuga ati nukubera iki baba bataritaye ku bantu banywa gahiye cyangwa se agasembuye nubwo bwose tubizi neza ko ari umuyisilamu wowe ubona byaragenze gute urumva Kiramani amayoga twarayanyweye ariko twayanyweye nyuma ubukwe bwarangiye kubera ko uriya ni umusilamu kandi abasilamu ntabwo banywa inzoga iyo bazinyweye bazinywa bihishe uko byumva mu buzima busanzwe we ntabwo anywa inzoga ariko yarabizi ko n'ubundi abarara bose nako abastari baje mu bukwe bwiwe byanga bikunda bose 80% bari abasinzi bose banywa amayoga baroki banywa amayoga bamitsutsu banywa amayoga abamwambariye banywa amayoga bari abakobwa bose bahisha banywa amayoga ntanywa amayoga basikaye tutunywa amayoga ntago rero byari kurangira gutyo atatujyanye ahantu ngo abanze dukandiremo ariko bitabereye mu bukwe bishatse kuvuga ngo after party n'ubundi abanywa inzoga after party yabereye Kimihurura urumva sha hari ari abantu bakeye urumva ariko nyine babantu aziko bikundira gacupa yaradusengera aratubwira ati
muri abantu babagabo mwakoze kuza kunshyigikira eh atukiraho ngana none hari umuntu bita rokikirabiranya araje ravuga ati ngiyewe ibintu byo kunywa mayoga ntago nako byo gushaka simbikozwa dore ko ni wowe bita junior nubwo wenda baje kugira aho bakabivoma yo barazanye gahunda ngo yantagikwe ariko tujya kora tukabone gutaha ubukwe bw'abandi kandi abushyigikiye niki wabwira roki nk'umuntu ubuvuga ngo nta bukwe kandi akabuta sha mva ngo bwize ukuri nawazashaka nge se waruzi ko nzashaka nawe ntago nzi kuzashaka ariko nubwo ntarakora ubukwe nawazashaka buriya hari umunsi za murya urumva imurya nk'amezi nk'abiri urumva inzara oya hari umunsi za murya nk'amezi nk'abiri nahamagara umukobwa asanga yakuye we telefone amasire yose yavunderezaga asanga bayahaye amakomandi bagiye mu maproti uwo munsi azicara yiga ushatse kuvuga ko biriya nibyo kwivugira kuko nawe bizageraho birangira bukoze azakora ubukwe azabuzwa n'iki kubukora se ubuse mama ese na nyina bamubyaye batakoze ubukwe biriya nibyo rokaba yibaraguzwa ashaje imwihorere cyangwa se ari ibintu bibiri hari kuba umuntu adakunda gukora ubukwe bitewe no kuba yabashaka kwisambanyiriza abakobwa benshi ibyo birashoboka niba adakunda gusambana cyane urumva ubukwe azabukora ariko nanjye rero mbaye nikongera gusambana urumva nikongera wenda di amanuziye amapusi zagiye pusi zitandukanye uri kubyumva ntago nakora ubukwe ariko mu gihe nkunda wenda umuryango ndakubona amapusi atandukanye uko nabukora niyo mpamvu rero nanjye nafashe icyemezo navuga ati n'ubundi amapusi narayoroye urumva nayaciyemo igihe kirekire nanjye reka nicare ngire gute nicare nige ubu naricaye ndi ku ishuri umwarimu wanjye n'ibisabo rero tukira ngo kama ibyamamare byinshi urabona mutinda gushaka niyo mushatse rimwe na rimwe usanga no kubaka bibi bibazo ubu nari icyo kibazo kiri mu byamamare ni ukuvuga ngo iyo ushakanye n'umukobwa cyangwa se umugore ufite imyumvire y'ubugoryi urumva iteka ntabwo mwubaka ariko umugore nyamugore ntabwo agenda ku mugabo w'umusitari uwuricara ugatuza akareba ko izo bezuye zose zo mu rugo zabonetse inshingano z'uwo mugabo yazikoze neza ukirinda ibintu byo gufuha kuko ibintu byo gufuha bishobora kugusenyera uri kubyumva bishatse kuvuga ngo abagore b'abasitari birinde gufuha niba umugabo wawe yagiye niyo yanavundereza icyo cyana akagenda akakijomba igitwe urumva ikibi ni uko yabigukorera mu maso iyo diki ntayigarukana none se ubwo tuvuge ko wenda urugero nkabisaba ashobora kubona kino kiganiro akumva uri kuvuga ngo niyo wagenda ukajomba umwana igitwe kandi abizi neza ko wamushatse nacyo wamuzaniye kuki atapfa kuki umubuza gufuha kandi wewe usanze nawe bamujombye icyo gitwe uvuga nawe yahita agira wowe wanamukubita ahubwo ngira ngo nubu ushobora gusanga hari umunigo umbereye mu rugo kandi nagiye mu kazi ku buryo se nawe wabyemeza ariko ikosa ni ukubimenya cyangwa se ni ukubinyereka nanjye rero ndamutse nshitswe gatoya arabizi madamu wanjye urumva iyi buwate yiwe rwose nyimubikira neza arabizi ariko ndamutse nshitswe ndamutse wenda bibaye ngombwa ko nkanyerera ku ishu ntabwo nyine yakihangana ashabwa se urumva mbese ni ibya danje yakihangana gusa ntabwo nanabikora kubera ko nshamba numva nanjye ubwanjye afite guya fureshi kabisa afite guya fureshi tukiraho ngaho rero icyo navugaga ku bukwe bwa kiramani njye nakubwira ngo mace resipegiti wakoze ubukwe bwiza muri wikendi wowe n'umugore wawe urumva mwaratwicaje turiga sha nanjye ndifuza kuzakora ubukwe nk'ubwawe twaba tumaranye imyaka icumi twaba tumaranye imyaka makumyabiri njye nanjye nzakora ubukwe nk'ubwawe kabisa hari harimo abasitari benshi hari harimo icyo kurya n'icyo kunywa abantu barariye bamwe batashye basuragura kubera ibiryo bari bariye uzi abantu ukuntu batemaga erega nabonye nawe Benovia bagusohoye mu nkuru ku nyarwanda ngo wanyweye igikoma nkunywa na nuzi nkunywa n'amafanta rekareka ariko se mana yanjye cyakora kiramani umva cyakoze shakira warabagaburiye kabisa ikijyanye yari n'icyo kunywa n'icyo kurya byameze neza kuko
naho hano nabonye batumeza na ka cafe ukaba umuntu washobora kuba ibaze uko muri mo na cafe umuntu ushaka cafe bakamuha gateremusi yariya urumva akaba meze neza ubwo bwo bukwe wabunganye iki ujya kumwira ngo ubukwe ngo bwa badeben ngo bwabereye ngo kwirebero urumva ngo kwinjira ngo ari amadorari ari invitation undi se umunyarwanda ari mita abantu gute nyine ubusanga ari ikibazo baba baranatwe ariko kwa kirama nabonaga n'utara kirama bamutwerere miliyoni 75 kirama ni iriya sare iriya tent yakoreye mu bukwe niyo tent yenze yari muri Romantic Garden iriya ni miliyoni 15 dekorasiyo yonyine yamuhagaze nka miliyoni 20 ubukwe bwa kirama ni bwari bufite budget ya miliyoni 350 urumva umwana ukuntu yaba yateguye ariko nawe yari amaze igihe urumva imyaka 10 yose yibana n'amafaranga yakuye kuri YouTube cyangwa nanjye cyo kintu nyine nibaza kuko mwese mukorera kuri YouTube nabo baruki nabandi bavuga ngo nta bukwe cyangwa kiramana akaba ari bakorera cyangwa ashaka kimwe mutemera ngo muvuga ati reka natwe dufata amafaranga mwirwa murya cyangwa kiramana wasanga ari kiramana bya nyabyo sho no gukiringa uko ari amafaranga ni menshi ntago wambwira uko nari amafaranga mbega umwana w'umuhungu utegura chaka bisa tujye tuvugisha ukuri benove njye naricaye ndiga waricaye uriga naricaye ndiga kabisa ndavuga ati umuhungu ahonzeho kabisa eba naranyemeje anyeretse sinyare ya danje iyi sigino nanjye kabisa ngomba kuyikurikira tukiraho ngaho rero urumva kiramanda ageze gutya araje ibintu abigenjeje neza kandi birakunze ariko none muri weekend hano hagiye mwakazizi gusa akazizi byose sinyama se suri umwana wo mushi ngo ngo kagiye gutera ikibazo oya kagotomera nawe se akazizi niba ushobora gusanga akazizi kavura nka kanseri cyangwa kavura nka malariya ukaba uri kwanga kukamwa kandi kwanga kukamwa tukiraho ngaho nkota y'amatovu rero urabona kiramani ubukwe bwe buraje burabaye nta n'ikintu cyinshi tubivuga kubera ko ubukwe bwa kiramani ntekereza ko bwari bumeze neza keretse ushaka amatiku wenda niwe ushobora kuvuga ibindi bintu kandi n'abari babibajije ngo se kuki kwa kiramani ngo hatajemo icyo kunywa cy'agasembuye ngira ngo babashije kujya muri after party barakomeje barenjoyinga n'ejo nabonye abantu bakenjoyinga mpaka wongere ngo mpaka ariko mu bukwe bwa kiramani naranywaga kubera ko weho n'ubundi ndetse wese ntibakuzi njyewe narasohokaga urumva nagenda nkaguraga konyage urabona konyage iba mu gacupa k'umweru ntabwo wabimenya uri kubyumva noneho nkagasuka mu icupa ry'amazi nkaza nkavangamo na sprite mani nanyweye ibya danje ahubwo njyewe umva ubukwe bwari buri kuba njye bakabona nasinze bakavuga se uyu muhungu ari kunywa ibiki ari gusinda amahoro y'ubukwe ari gusinda iyi miziki y'amasamba ari gusinda ibiki urumva abonye ko masamba nawe yaje yitabiriye ubukwe umusaza kabisa araza anaririmba aganiriza ababyeyi abantu bakuru kuri masamba urabona ko Dani nanone yaje mu bukwe nubwo yaje yambaye ibipira akaza atambaye costume hako Dani ninde wamuruzi wundi umuraperi se umuraperi se yaraje kurapa mu bukwe oya ibyo arimba gasirapu oya washyiramo n'agakostimu kaza umeze neza biriya bira ariko se neza Ivan Imano niba bikoze niba bigukoreye kuri wewe ku ruhande rwawe yarabikoze yarabikoze urumva wo kamana we yari ahari mbese wumve ngo umuhungu yari yateguye kabisa yari yateguye ok tukiraho ngo rero ku nkuru za weekend wenda ubukwe bwa kiramani nizera ko abashaka kunenga ntibazabura ibyo banenga cyangwa se abashima bazanenga cyangwa babyihorere urumva njye ntacyo nanenga ubukwe bwa kiramani icya mbere cyo kijyanye kuri musique symphony ari kubikurikirana neza DJ Brian yarahageze DJ Brian yaraje mu masaha yo guhostinga abahanzi urumva mu gihe abahanzi bari bagiye gutangira kuririmbira abageni Brian nawe arabikurikirana kuri iki kuri mixer ni kubyumva ahostinga abahanzi ibintu bigenda neza ni ukuvuga ngo twavaga mu bwiza tujya mu bundi nanjye ubwo ngubwo buri etape kuri etape nasohokaga gatoya ngahita nikoza hano kwa Pastor Yongwe urumva kuri ka gataje munsi yaho hantu ari akabari kameze neza cyane ko zakwishyura ibyo bamamariza by the way ntago nabamamariza bariya nkaba ndagiye nkabanyeretsemo mu bindi nkongera nkagaruka ariko bakwishyuye wakamamaza banyishyuye nakamamaza ariko se ko nari ngiye kwavuga kubera ko bya hatoranye na Romantic Garden rero tukiraho ngaho kama urabona ni ubukwe bwa kiramani bwagenze neza ibyo ntabwo tubigarukaho hari indi nkuru yavuzwe muri weekend ngo sinzi ngo ari yakuru movie ageze gutya kubisi bounce y'imodoka tunabivugaho cyane ariko twaje gusanga n'ubundi habayeho kumurika kampani y'imodoka bagiye gukorana sinzi uburyo izajya ikoramo sinzi n'iyo nkuru wayibonye hari hitabiriye abantu benshi harimo Banita Pendo ariyo ba Jadi hari abantu nka ba
uyu nguyu ukina filime wari wambare na Kiraman ntuza bamenya urumva eh babamenya eh iri ya nkuru wewe ukibona ukabihuza n'inkuru yakozwe ngo yuko yatanze imodoka sushobora gusanga byari twavuga ngo byaraga twikoye arimo gutwikira kampani oya bira ni imodoka promotion urumva umuntu yatanze imodoka yanyayo ni kwace gaheri urumva wayihaye witwa mubi cyane bawonsa Bruce Melody none se bikaba byaruranye gute ruko byitiriwe ntuza yahawe no kuvuga ngo witwa mubi cyane bamukubisa imodoka urumva nziza nshasha urumva Kia Novo model bayimuhaye kwa gatandatu bayimuhaye muri nuze muri anniversaire ya Bruce Melody ari kubera abantu bita muri Green Lounge uwo mubi cyane nubwo yahawe imodoka niyo makuru noneho nari nkubwiye none utarunaze niyo retending ni namakuru yahishwe abandi bantu naho uriya ari yakuru iriya modoka yahaye nuze yahaye bavuga ngo yahaye ngo urango bawonsa James ni modoka muri promotion nyine yo kugira ngo batwikirira company urumva agiye kujya gukorera ibintu bijyanye no kwamamaza urumva icuruza amamodoka eh kandi nawe urumva nta kundi wabikora ari wowe nawe niko wabikora eh nawe ubundi James yicare yige niba zayigendamo nk'ukwezi cyangwa akayigendamo nk'amezi abiri urumva mu gihe cy'azazi zose za dova zajyaga zitanga cyangwa se n'izindi kampani uza abantu baduhaye amamodoka bikajya birangira imvura itunyagiriye kuri moto neza tukira ngo kama urabona we ari iyihe mpamvu irimo gutuma abantu bagenda nyine batanga amamodoka abandi ngo agatwikwa hano mu Rwanda noneho bakaziha amabawunsa ni ukubera iki badukira amabawunsa amabawunsa menshi ni amapfubuzi sibyo ni amapfubuzi urumva cyane cyane nk'amabawunsa bawunsinga abakobwa urumva akunze kubakorera ngubona nk'amabawunsa abawunsinga abantu b'igitsina gore bakunda ngo no kubarongora uriko byumva wenda ntabwo mvuze ngo hariya kuri James aramurongora urumva ariko niyo yamurongora nta kibazo James se wawe si umuhungu mwiza erega nawe hari ibyo abayigomwe hari abandi bana nawe baba mukunda kandi nawe aba yabigoma yego urumva ariko ntabwo wambwira mani ngo ufite umusore w'ibogari ukugenda inyuma cyangwa se muba muri kumwe buri munsi umugabo wawe ntawe uhari ntaki niwo gufungira inkweto niwo gufungura isutiye niwo ugira gute ngo birangire nta n'igitwa kujombye ntago bibaho nshatse kuvuga ngo n'ubundi biriya ntiwapfa kumenya ntago wamenya ikiba kibyihishe inyuma uretse nka koce gahero bintu bafashe nka mubi cyane akamuha imodoka kubera ko koce ni umukapo urumva we na Bruce Melody kandi mubi cyane bakoranye igihe kinini ahantu hose barajyana urumva baba bari kumwe igihe cyose ariko abandi bo ntago wapfa kumbwira ngo ugiye kuzinguka imodoka ari ngo uyihereze umuntu gutyo gusa oya ntago babyoroshye none ubukwe bwawe tubwitege ryari ubukwe bwanjye se ntago nzi umunsi sinzi n'umwaka gusa birashoboka ko bwaba no muri uyu mwaka ubu ngubu gisaba ahantu hari ababizi neza ko bishoboka bizaterwa n'iki kuvuga ati birashoboka ni amafaranga ni uburyo yitwaye oya niyicara tuze kabisa yumva ameze neza nshatse kuvuga ngo weho n'ubundi anytime ushobora kuhita ugira gutyo umwana ukamushyira mu mago ukamuronshinga uyu mwana namushyize mu mago ikitaraba ni ubukwe ariko umugore we turabana ibyo ni ibisanzwe tu ubukwe se izindi feedback cyangwa se komantere wateraho ni izihe tugendeye ku bukwe bwa Kiramane bwabaye abyanyije n'amakuru yose wagiye utaha event uburyo yagenze ubundi ko wavuze ibigenda neza gusa nta byagenze nabi bihari cyane byagenze nabi ntabwo nari kubibona kubera ko ibyabaye byinshi mu maso yanjye ni byiza ubwo rero n'ibibi naba narabonye ntabwo nakirwa mbivuga kuko nyishyira kuri balance nshyira kuri balance iyi weekend irangiye ite weekend irangiye neza twayitangiye kwa gatanu munsi buri munsi uko bwije nuko bukeye tedemiri ntituyibagirwe hoteli tedemiri ni neza hanyuma naha twakoreye bita kuri Great Hotel hari inkoko ivanze n'umuceri yabana imaze kugira gute imaze guhindura abantu imaze kugira gute gufata intera ibintu byose biri kugenda neza bombo kuri atinda priyeta reka tugushimire kama freshman